Yes, turi kumwe n'umusore mureba hano imbere, yitwa Yasini, niryo zina rye nzi. Ni umusore rwose mubona ko afana n'ikipe ya Manchester United, nubwo muri ino minsi iri mu bihe bibi. Tugiye kumuganiriza muri siporo, abantu benshi baramuzi ku mastade yo, hari imikino igomba kuba, za Kiyovu, za Rayon Sports abahari. Tugiye kuganira tubwire, hari abamuzi ari umunyezamu, tubwire ukuntu, aratubwira amazina yose, hanyuma tubwire n'ukuntu yaretse umupira. Kuko ntitukimubona, twajyaga tumubona kuri imyitozo muri Ice Kigali, aza kubireka aratubwira uko yaretse umupira. Hanyuma turaganira no ku zindi ngingo zindi twateguye kugira ngo tugende tuganira n'abasiporutifu muri bino bihe bari kuboneka. Turakwakiriye Yasi. Urakoze cyane Saddam, karibu sana. Niko nitwa, amazina niswe n'ababyeyi ni Ngera Yasini. Abenshi bakunze kunyita Sino, ni n'agasino nyine kamwe ka kera bashyiragaho Yasini Sino, kubera nyine gucunga agapira k'aba Brezilien nyine ako kantu bongeragaho, nge rero bakajya bongeraho Sino. Uti nacunga agapira nitwa Sino, nge nkunzi nakubonye uri mu izamu, nuvuga ngo witwaga Sino uri mu izamu? Oya, nitwaga Yasini mbere nyiri, ntabwo nakinaga mu izamu. Mbere nakinaga imbere mo hagati, nakinaga kuri gatandatu. Nza kugira ibibazo byo kuvunika biba ngombwa yuko njya mu izamu. Narahinduye. Ariko ntabwo izamu narigiyemo kuko nari ndikunze, cyangwa se kubera izindi mpamvu. Buriya narikundishijwe n'inshuti yanjye twiganaga, Rwatubyaye abduru niwe wari inkundishije, ni nawe twariganye tunakinana. Niwe wari inkundishije kubera ko nyikina kuri gatandatu, hari za 2005 2006 gutyo. Naje kuvunika akaboko, bambwira ngo kugira akaboko kagakomere kongere kabe strong. Nuko ya bambwiye ko nakina umukino w'intoki, bambwiye ko nakina basket kugira kajye kamenyera, cyangwa se handball cyangwa se volley. Ariko numva ngiye wapi, numva bitavamo. Noneho mbaza muganga namaze asengi nyinye mu izamu, ati rwose nabyo nta kibazo kugira amagufwa yongere. Urumva nari nyiri mutoya kugira amagufwa yongere abe strong. Ni gutya izamu rero narigiyemo, hari 2008 2007 mu mpera za 2007. Ubwo nibwo natangiriye mu kipe bita Vizio, Vizio ya hano Nyamirambo. Nabwo njyanywemo nyine nk'uko nabikubwiye n'inshuti yanjye yitwa Abdul Rwatubyaye. Yaraje arambwira ati hari ikipe iri ikinira kwa Kadafi, koreratize kwa Kadafi, batanga ngo n'amafaranga 1000 bakaguha n'amata. Wumvaga rero ibyo ngibyo ukiri umwana ni iki bihaye kuri wowe bihagije. Njyayo umunsi wa mbere nibanshyiramo, nta gikoresho na kimwe nagiraga. Umunsi wa kabiri nasubiyeyo, banshyira mu izamu. Nanjye ubwanjye ntabwo nabyiyumvishaga, numvaga ko nyine ari ugufata umupira wawufatira hose ntacyo bigutwaye. Ni gutyo rero naje gutangira kujya mu izamu, ntangirira muri iyo kipe nyinamo imyaka 6. Naje kwivamo 2013. Ako ntabwo navuga ko nayivuyemo. Nyuma yaho naje kubona amahirwe, umutoza Didier Bizimana yarambonye ndi gukora imyitozo muri mu basaza, niko nabyita. Twari tumaze gukora entrenema muri Vizio, noneho abasaza nabo bagiyemo, babura umuzamu rero. Babuze umuzamu banerekamo. Ariko ubwo icyo gihe nari maze kubimenyera, kubera ko nari maze imyaka 3 ndi kwa Toma nitoza mu hari centre de formation yitwa Irebero Goalkeeper Training Center ya Toma. Niyo yaje kudufasha rero ngenda nyine menyera mbo mu expert mu izamu, niko nabyita, natinyukamo gake gake. Ubwo rero Didier Bizimana yaje kumbona, amaze kumbona abona nyine ukuntu nafashe mu basaza, urabizi na bintu bya danje biba birimo, nta n'amashuti, ibintu byose ubifata. Ubwo hari abagabo babiri, ari Didier Bizimana n'undi mugabo ntabwo nibuka izina rye neza, ariko we yari sinzi icyo narashinzwe muri Police FC. Ubwo bose bari bankunze bananshimye, nari nyiri mutoya na discipline byose, bose banshimye. Noneho mu kunshima baganira na papa, papa araza arambwira ati rero afite amahitamo abiri, hari APR na polisi, bansabye yuko
ni wowe uri buhitemo ni hehe urajya nyine gukora imyitozo niba gushima bazagufata nyine ubu muzamu wawe cyo gihe byari 2013 APR cyo gihe yari kirimo ba Migi ba Hegman ba Ngabo yatozwaga na Andreas n'abakodo bari bakirimo yatozwaga na Andreas icyo gihe nibwo bari bazamuye aba generation ya mbere y'isonga ba Micheli ba Emery ba Rugwiro yajemo mbere avuye mu academy ubwo nange rero nibwo nagiyemo namazemo igihe kinini kubera icyo bari kwitegura Sekafa yo muri Sudan nago namazemo igihe kirekire urumva ko bari kwitegura yo Sekafa baje SG wabo kamarade yaje kunsaba arambwira ati rero turi kwitegura Sekafa urumva nago rero nawe twagushyira mu myiteguro kubera yuko nago uraba umukinnyi bari kuzansinyisha bavuye muri Sekafa rero bavuyemo Kwizera Olivier ari kwitwara neza ameze nabi cyane mu isonga ari mubi cyane ubwo rero bavuye yo bahita basinyisha Kwizera Olivier ubwo icyo gihe ariko nari mfite nasaga nkaho nari mfite amahirwe kubera yuko twarabazamu batatu yari ngewe yari Ndori na Omar Rwabugiri ubwo ariko kubera ko nari nyiri mutoya nkumva nyine nacyo bimbwiye nukwikorera imyitozo nta kibazo kuko ngiye naratahaga nakoraga naha bakazi bazaga kumfata ku ishuri mvuye ku ishuri nkajya mu myitozo bisanzwe ubwo rero bavuye muri Sekafa nibwo bahise basinyisha Kwizera Olivier icyo gihe na n'izindi generasiyo ba Rwatubyaye barabasinyisha none gereza kamarade ndaheba urumva hari 2013 iri kurangira ubwo nibwo nagiye muri Superior nangira gufocusinga cyane kwiga amashuri ubwo nyuma yaho nasubiye muri vision ni na deuxième division ubwo tugize muri 2014 nibwo nasubiye muri vision nyinamo umwaka umwe urumva badusinyishaga imyaka 2-3 byaterwaga nyine n'uburyo wakuriye muri iyo kipe urumva niyo nari narakuriyemo bansinyishije imyaka 2 umwaka wa mbere ndasinya ariko sinabona amahirwe yo kujya nyine hari abandi bazamu babiri kubera ko nakurikiranaga cyane ibintu by'ishuri numva naramaze no kuba desi mu mutwe ndavuga ati nta mpamvu yo kongera ibintu bya football kwigora naje gusa nkaho mbirekaho gato ariko nyuma yaho umwaka nangiye kubona ko mu ishuri n'ubundi biri kugenda neza nza gusubira mu mupira nsubira nanone muri academy ya Toma nisubiyemo nangira gukoramo imyitozo nibwo Toma yamitagamo nyine mu bazamu yari afite arambwira ati uzaza gukora imyitozo muri Rayon Kigali gutyo natangiye muri Rayon Kigali nkajya nkoramo imyitozo ariko nkabona abazamu bafite bari hejuru yanjye nkabona ebana hari abazamu bakazi avuga ati hano ni amahirwe nanone mfite ndavuga nanone reka nkurikirana ibintu by'ishuri ni gutyo umupira nsa nkaho nawuretse ariko nagarukureka ntabwo nawuretse nyine burundu byo kureka ndacyafite icyizere tu rero kuvuga ngo wamaze kubona umwizamu uri guturanye ngo ubone ukabona izo testi zirabonetse ibyo gukina hagati mu kibuga uhita ubireka ibyo gukina hagati naje kubireka kubera yuko nabonaga mwizamu abazamu bari bakeya pe bari bakeya icyo gihe ikindi kandi icyo gihe hari hagezwe abazamu b'abana ba Dominique ba Cheki bagenda babazamura nyine babazamura nanjye rero nabona ukuntu ndi kwitwara discipline n'abatoza ukuntu nyine bankundaga n'iki ndavuga ati ngomba kuguma mu izamu n'akaboko kamaze kuba strong niho naho abantu benshi bamenye burya abantu benshi ntago bamenye abantu benshi bamenye nyina imbere ni abantu ba kera kuko ni nakinnye muri Kiyovu y'abana niho nabanjirije oya kuri gatandatu n'ubundi njya muri fondation kumumena nayo nayinyuzemo nyivamo nibwo nyine najyaga noneho muri visio kuko fondasiyo yo navunitse ndi muri fondasiyo nza kureka rero umupira ko hari umutoza wadutozaga bita Desire yaje kujya Iburayi abantu benshi bumva baretse umupira iki bacika intege abandi bagenda batatana ukuntu nanjye ni muri ubwo buryo nyine hahise hazamo ibyo byago nitambireka gutyo nyine gukina imbere njya mu izamu ego ufite esprit yo kuba wenda wazagaruka
cyangwa wagiye mu bindi rwego. Okay, esprit ntabwo wazibura igihe cyose ubu wumva ufite icyizere bitewe n'uburyo ubona iterambere ahantu riri kujya n'uburyo ibintu biba biri kwirukanka. Ariko nanone iyo urebye kujya nanone gutangira zero n'iki n'umubiri wawanze ukabona hari aho umaze kuba successful, ntabwo nanone wavuga ngo ugiye gutangira zero ngo usubire inyuma, kuko abantu bose ntabwo bakina umupira. Ego wenda ubona kuba wenda kuno wari ukunze umupira bitara gukunda nyine ngo ube successful umupira, wenda wowe nta kintu wishinja? Aya ntacyo nishinja. Imbaraga nke. Aya ntacyo nishinja, kubera yuko yaba hari icyo nishinja nari gusubiramo, ariko kugeza kuri aka kanya ntacyo nishinja, kubera ko ibyo nagiyemo ni amashuri narayakurikiranye kandi nabaye successful mu mashuri. Ya ndumva nabyo ubu ni sawa. Ego ariko n'urwango ngo hari abantu benshi bari muri no minsi bari abantu bari kuri ku mupira bakiri bato, gusanga umuntu w'imyaka 30 ngiye ngo ndabiritse kandi ko ntabwo agiye yishimye, kubona giye nyine avuga ati nubundi ntabwo byari byoroshye kubera icyo abantu bari kuri ku mupira ariko impamvu. Okay, wenda ntabwo mvugira ku bandi cyane cyane, ndavugira nko kuri njyewe. Habamo hari ikintu cyo gucika intege, ubundi umupira nabonye ari ukwihangana. Umupira ni ukwihangana, hari benshi twatangiranye kugeza kuri ubu ari ku rwego rwiza rushimishije bihanganye. Rero nanjye nza okay, iyo mvuga ngo hajemo kwihangana hari aho wenda nari kuba narageze, ariko nanone ureba icyo gihe cyo kuvuga kwihangana hari n'ibindi wakora kandi nabyo bikaguhira. Rero akenshi okay, ntabwo navuga ngo abatoza, kuko abatoza bose ntabwo twahuye, nanone biterwa natwe. Hari igihe natwe ubwacu tutaba turi shyashya, impamvu rero ugasanga umuntu akinnye nko mu kipe imwe cyangwa ebyiri ahise yumva yuko ari uri on top kurusha abatoza, kandi ntabwo byashoboka. Ni ukuvuga ngo igihe cyose abakinnyi baba ari abana, abatoza ari ababyeyi, ni ukuvuga ngo baba bagomba guca bugufiya kugeza igihe azavuga ati nsoje kariyeri yanjye y'umupira. Kuko hari benshi basoje kariyeri yabo tukifuza yuko bagaruka, nkanga ba Albert nk'urugero, niwe naguha urugero. Okay, kuri discipline niwe muntu ngiye nafatiragaho nk'urugero rwiza, hagakurikiraho migi. Ni abantu kuri njye nakwicara nkavuga ati aba bapapa kabisa. Discipline nyine nicyo kintu cya mbere ubundi tugomba kubanza kugira, ubundi ntituve mu mupira. Kuko abantu benshi bava mu mupira ntabwo wenda ariko baba bafite discipline mbi, habamo no kutihangana kwabo. Niyo mpamvu umupira urawureka. Ariko muri ino minsi, mu minsi ishize ubwo imikino yari igihari, nakubonaga akenshi uri inyuma ya Kiyovu. Wowe na Kiyovu muhurira he? Kiyovu Sport ni ikipe nkunda imba ku mutima cyane, kubera yuko Kiyovu nayikunze nyiri umwana mutoya, arumva ni nayo nabanje gukiniramo mu bana butoya. Kiyovu nayikundishijwe na papa. Papa ni umuyovu, mukecuru akaba umureyo. Rero kera urumva naranatorokaga ahantu twabaga hari kure ya stade, ntabwo hari kure cyane ariko ku mwana haba ari kure. Nkagira Remera nkurikiye Kiyovu, kuko n'abakinnyi ahantu bakodeshaga ba Kiyovu twari duturanye, abo bitaga batambwe Diufu, abo bitaga ba Kijigo, hari abo bitaga nibagize izina rye wundi yitwaga Bakubi Banga Levis, twari na Bangama. Ndumva sinzi uwapfuye, nimba ari Kubi nimba ari Bangama, bari Abarundi. Sinzi umwe, hari umwe wapfuyemo, hari umugaridiye bitaga Bigirimana, yari inshuti yanjye cyane. Rero urumva nayikuze, nakuze ariyo mbona, ariyo niyumvamo, ariyo ndi hafi mu marokare turi kumwe, urumva babaga batuye hafi yo mu rugo, nza kuyikunda gutyo. Ariko agataho hazamo challenge imwe, atrakiza isa nkaho nayo ijya kuntwarira umutima. Atrakiza kubera ko yakoreraga hafi yo mu rugo kuri Tapis Rouge, niho yaje buri ikorera entrainement, niho yatangiriye, niko nabyita mbere yo kugishoronje, yatangiriye kuri Tapis Rouge. Hari harimo abakinnyi benshi nyine bari inshuti zanjye, harimo oya Bakame yari ataraza, hari harimo bitaga ku ngufu harimo bitaga Yahaya Serubungo, we yari ni na mwene wacu nyine, urumva hazagamo icyo kintu. Atarakorera imaze kugenda okay, mutima nanone ugaruka kuri Kiyovu kubera ko nari nyiri umwana pe. Niyo mpamvu nyine ndashaka umbwire uwo
igihango ufitanye na Kiyovu? Igihango mfitanye na Kiyovu rero, Kiyovu yamba numva nyifitiye ideni, niko nabyita. Kuba nakuze niyumvisha ko nzakinira Kiyovu. Kuko ari igihe cyageze kugera 2014 mbere yuko nyine nsa nkaho mva mu mupira. Kiyovu Sport nagiye kuyikinamo, ariko ntabwo navuga ko ari kuyikinamo, ko ari gukora amatrenema n'abatoza baroke banyumvagamo nta kibazo, n'abakinnyi basanzwe ari inshuti zanjye, numvaga ko nzakinira ikipe ya Kiyovu Sport. Ariko niyo nubwo nayikiniye mba numva yuko wanjye cyangwa se umuntu byibuza wa hafi wanjye yazayikinira. Hanyuma muri no mwaka mwari muzanye gahunda yo gutwara igikombe, kugura abakinnyi beza bakomeye, ariko ibibazo birimo ngira ngo urabikurikirana, ubona wenda hari icyizere ufite ko bizakemuka, bari abakinnyi mukabagumana mukaba mwagera ku ntego mwari mufite, kuko iminsi ishize twaraganira ukambwira ati igikombe ndagifite ndakibi. Ego ubu ngubu uko biri kose iki ni ikipe y'abafana, ntabwo ari ikipe ya sosiyete cyangwa se ikigo runaka, ni ikipe y'abafana. Ikipe y'abafana igihe cyose hahoramo ako kantu ntikaburamo, ufite amafaranga ni uri on top nyine. Nk'ubu ngubu haje miriya challenge nyine wenda ya Juvenal na komite yari isanzwe, ariko ntekereza yuko n'abantu b'abapapa bazicara bakabikemura bakaduha igikombe, nzi ko tuzagitwara tu, kandi abakinnyi tuzabagumana niba twemerera. Ndacyagitekereza kuko na ya indi na nizi zazamutse mu cyiciro cya mbere cyangwa izi zazamuka zose ziza zivuga ngo igikombe igikombe, n'amagaju yo akiri mu cya mbere abantu najyagayo urabizi ko najyagayo shampiyoni igitangira ati nidutsinda Rayon Sport APR Kiyovu vs Kigali na Polisi ati natwe bana igikombe nubwo tutagitwara, ariko urumva hazagamo igikombe, bavugaga ko bazaza mu myanya ine ya mbere itanu. Ubwo urumva rero natwe igikombe turi ikipe nziza yiyubatse neza no mwaka, yoshimira abayobozi no kuvuga ngo igikombe no mwaka natwe turagihatanira. Yego amasi dusoza ku kiganiro cyacu, uri umuntu washyinye umupira, wabaye mu mupira igihe cyo kuvuga ngo wenda ndi gukina hagati mu kibuga no gukina mu izamu, hari izo sirikwi, hari izo ngendo wakoraga buri munsi ujya ku kibuga, ni iki uratubwira uti bisaba kwihangana nk'umwana? Ni nk'izihe nama waha nk'umwana ushaka gukina umupira uyu munsi akaniga? Strategy yakoresha kugira byose bijyanira? Strategy yakoresha kugeza kuri aka kanya ni imwe yonyine nta yindi, ni uguha okay. Ntabwo navuna nubwo navuga ngo ni umwana, ni ababyeyi. Ababyeyi akumva yuko umwana ashobora gukina umupira akaniga, kubera yuko kwiga ntabwo bibangamira gukina, ntabwo bibangamira kwiga, no kwiga ntabwo bibangamira gukina. Ikintu cya mbere ni umubyeyi. Urumva umwana ntabwo yifatira imyanzuro, rero umubyeyi umweretse yuko ibintu arimo, kuko baba babona ko atari bibirega, nabo ni abantu bakuru, ahubwo ikibazo cyabo aba yumva yuko numara kugera hejuru uzangirika ukajya mu bindi bintu, akumva yuko niwiga ukaba injiniyeri, hari abakinnyi barusha aba injiniyeri umushahara. Rero ntabwo niyumvisha yuko kwiga wabikora no gukina wabikora, ikintu cya mbere ni discipline no kwihangana, nta kindi buriya. Yego, nta kindi kabisa. Si nk'umuntu wavukiye mu mujyi wa Kigali, hari deba zikunda kubaho bakavuga bati abana b'i Kigali usanga nyine they don't care, nyine abumva nta kibazo, ntabwo akijwe mu stress ngo zenguruka ikibuga kabiri, bakavuga ngo nta mwana w'i Kigali ngo abana b'i Kigali bakina umupira ni bake. Icyo kintu iyo deba yumvisha utanga mu kigihe gitekereza? Iyo deba rero yatangiye kuva kera, ntabwo ari ubu ngubu itangiye gusa, ko bavugaga ko abantu bakina umupira ari ab'iburasirazuba n'abo mu majyaruguru Rubavu iburengerazuba, ariko njye ntabwo tubyemeranya kimwe, kubera yuko umujyi wa Kigali nawo buryo ubamo abakinnyi beza kandi bakomeye, wanatanze n'abakinnyi benshi bakomeye mu kipe y'igihugu na Nyamirambo niyo okeka, nibande kuri Nyamirambo ko niho bajya bakunda kubivuga cyane. Ikintu bishyizemo ko Nyamirambo abantu bava Nyamirambo ari indiscipline, kandi mu by'ukuri ntabwo ariko bose ari indiscipline, ni nk'uko Irubavu naho hashobora kuba harimo umuntu indiscipline, kubera yuko Irubavu naho narahabaye ni kwa papa, niho nyine avuka, naho narahakinnye, ariko babonaga ko ari ibintu bitandukanye uburyo nitwaraga kandi mvuye i Nyamirambo bakabona ko bitandukanye. So rero ni mentalite y'abantu bishyizemo ngo i Nyamirambo ni nk'uko niyo umubyeyi
tuvuge akuzi mu yindi domaine nk'umuhanzi ngo abinyamirambo ahita yifata ku mutwe mu by'ukuri inyamirambo ntago mu mujyi wa Kigali ari kuvuga ngo ni indiscipline ni iki ahubwo habamo ikintu cyo nakwita cyo kwiyumvamo kandi kwiyumva burya self confidence ni sawa irakonta irafasha cyane irafasha cyane niyo mpamvu bajya bavuga nyine gutyo ubwo no kuvuga ngo we ubona ko ahantu hose umukinnyi yahawe ahantu hose yava yakina yakina pe kuko ni benshi tuzi bagiye bava ntago nk'urugero nk'uyu nguyu Claude wakina urutsiro yavuye urutsiro ariko umupira twamugendeyeho imyaka ibiri ari utwatakira avuye urutsiro kandi Nyamirambo hari abakinnyi benshi cyane rero urumva hari n'abava I Kigali bakajya gukina mu zindi ntara kandi bakayobora rero ntago ari ukuvuga ngo n'ahantu runaka Niba nkubonye mu jezi ya Manchester United ikipe n'ubundi baraza ku mugabane y'Iburayi muri gihugu cy'Ubwongereza ngira nkubaze wende irogo abantu bari kuyibona ya Manchester United muri no minsi bigenanye n'uko shampiyona yatangiye y'Abongereza ni donc urabanza ubwire niba uyifana kuko hari ushaka kwambara jezi y'ikipe uvuga uti mpfa kuyambarira ubundi urayifana Manchester United ndayifana cyane niyo kipe yanjye ndimo nkubaza noneho rero uko yatangiye mwari mu byiteze okay nago twari tubyiteze bitewe nuko twasoje ariko uko biri kose nekereza uko ibintu uko birangiye atari ko bitangira hari nabatangiye neza bagasoza nabi hari nabatangiye basoje nabi ariko bagatangira neza no kuvuga ngo ni ibihe bibaho muri football ikipe ugasanga yatwaye igikombe ariko iraje iracyari mu myanya ya gatanu ya kane aho ngaho iri gutsindwa nekereza yuko abantu biburayi bo batandukanye n'abantu wenda bo muri Afrika niko nabyita nta kibazo okay nakiraba cyane birenze kuko urumva amanota atatu n'izindi zayatakaza na Chelsea yarayatakaje na Arsenal yayatakaza urumva rero ntago nakira narirarenga haracyari kare cyane kuri twebwe naribye amazina akomeye ba Alcantara bagura abakinnyi za Chelsea ziragura abakinnyi bakomeye ba Timo Werner n'abandi bazahangana impamvu tuzahangana n'imwe urumva ko nago bajya nabo kugura umukinnyi uri muri nuzo muri second wenda second level niko nabyita nago rero nabo bagiye kugura abakinnyi bagendeye kubo bari bafite nago urumva bari kujya kugura abandi bakinnyi bakomeye kandi basanzwe n'ubundi bafite abakomeye gusa icyo mbizeza cyo ni ikintu kimwe nuko dufite ikipe ikomeye tutitaye kugendera ngo kuri Liverpool ikipe ifite abakinnyi bakomeye ntabwo ariko wenda ipfa gutwara igikombe hazamo n'amahirwe warabibonye umwaka ushize Liverpool itwara igikombe ntabwo ariko yari ifite abakinnyi bakomeye cyane oya ahubwo hajemo n'amahirwe n'iki Chelsea yari ifite abakinnyi bakomeye na za Man City ariko zarakubitwaga icyizere turacyagifite tu ego hanyuma mbere yuko tukurekura mu byo twaganiriye usanga wenda njye sinkuzi mu myaka ya mbere wenda sinagukurikiye ngo menye ngo udukoryo twawe ni iki n'iki uyu munsi wenda tubwire nta kintu wenda wumva dushobora kuba tutakozeho wenda kandi ari ikintu cy'ingenzi ikintu cy'ingenzi navuga okay na hano wenda ninuza n'inama kuri bagenzi banjye ni kariyeri yanjye ku giti cyanjye atari kuvuga wenda y'umupira cyangwa se iki ni ukuvuga ngo ni akazi nakoraga baranchallenginze sana kabisa rumva ni akazi gasaba kwihangana yego ari akazi oya ntabwo twarimburaga kubera yuko kiriya kintu nyine nashakaga nyivugeho wenda nagiraho inama kuri bagenzi banjye kuko ni ikintu gisaba kwihangana ni akazi keza pe n'akazi gasaba kumenyana n'abantu discipline n'akazi nyine gasaba no kwihangana kuko imvura iragwa ikagukubitana n'abarwara utaburaho ngaho umufana kaza yasinze akagutuka baba batsinzwe akagutuka usibye na nuko hari ibyo twahuranaga nabyo hari n'igihe wahuraga n'umufana kabisa y'abana yizihiwe yatsinze cyane cyane nk'abareyo nibo nabibonyeho
agahita za rwose agahita gukubita nka bitanu ati natsinze rwose ati wanyinjije neza kandi nta kintu kidasanzwe wakoze urumva na akazi bamwe nagiye kugakora bamwe bampinga bavuga ati akazi agiye gukora ati se ati uriya nawe urumva yaretse umupira none asiga hari inuza yari iriho kera bavugaga ngo umukinnyi ushaje adoda baro nanjye bakajya bavuga ngo umukinnyi ushaje abenshi ni okay cyane cyane babashuti banjye ariko ntabwo bavugaga kubw'ikintu kibi ariko burya blague umva aho ziganisha ngo umukinnyi warashaje ngo none usigaye uca amatike nyine winjiza ariko mu by'ukuri ninjizaga amafaranga kandi kana akazi keza kari kanunze kari kambeshejeho nta kibazo nagiraga mu buzima busanzwe hari na benshi muri abo bakinnyi narushaga kubaho neza uri kumva rero no kuvuga ngo niyo wava mu mupira hari ikindi wakora kandi kikakubeshaho naga rukwizirika mu mupira ngo imyaka n'imyaka rero nicyo ngicyo numvaga okay kiba kindi ku mutima n'inama natanga kuri bagenzi banje numva yuko okay n'ushobora kuba ari gukina bishobora kwanga wenda niyihebe yajya no mu bindi aka n'ubu ngubu nabyo nabivuyemo njya mu bindi kandi nabyo ubu ngo bimeze neza nta kibazo ubuzima bumeze neza cyane ya kampani mukorana mukorera yo icuruza amatimu byo gwa electronique mukoresheje kara kantu kameze nka telefone hari giye byateza gasaga gusanga na nkare ya cyangwa kiyovu yakinye batangaza amafaranga aterekareka toye nimake kandi stade ko yuzuye byageze bite ziriya critique muhangana gute nazo ziriya critique rero twebwe twari okay mbere zabanje okay nkanje zabanje kudusa nkaho zidu challenging amukuntu ariko nyuma kubera yuko twicaye okay nabari badukuriye cyangwa se nabadukuriye batubwira uburyo tugomba kuzitwaraho no kuvuga ngo stade yuzuye ntago ariko abafana bose bakwishyura harimo abantu bo muri komite harimo umuntu wo muri Lyon Sport cyangwa cyane cyane bavuga ati cyane cyane babandi babaga bari inyuma ku muryango bavuga ati uwo ngo mwihorere urumva kandi bira ni ibintu biri electronique nta kintu cy'amanyanga gishobora kuzamo no kuvuga ngo nimba ari amatike ba pritinza ngo umubare runaka habaga hari ayasigaye ayasigaye rero niyo mba twarayakuraga muri system ni ibintu byagaragaraga system urumva ntago ibeshye keretse ari ibintu byo mu ntoki byo ndashaka kuzamo amanyanga kuntu ariko system yo ntago azana amanyanga ko nge nshaka kuzana amanyanga boss akabibona ko hajemo amanyanga ubwo urumva ni njye wa byagaragaraho yego ariko ntabwo kamwa kampani nyine ntabwo yazana amanyanga kuri mu bintu nk'ibyo ngibyo yego hanyuma we abafana bandi tukumva wenda n'itangazamakuru tukumva kritika ati stade yuzuye ntabwo bishoboka ntabwo abayobozi b'amakipe bo nta kibazo mwagirana oya bagatwara twari kukigirana ntabwo twari gukomeza gukora yego abayobozi b'amakipe nta kibazo babaga bafite icyo ngicyo kibazo cyabaga gifitwe n'abanyamakuru n'abafana bakabona stade yuzuye mu by'ukuri bataza amafaranga yinjiye ariko iyo bakwegereye bakakuba wenda bakabaza nka boss niwe wari ufite ubwo bubasha bakamubaza wenda nk'uburyo amafaranga uburyo angana baricaraga nyine akabibereka buri kimwe cyose akabona yuko ibintu byose bimeze neza nta kibazo niyo mpamvu twakomezaga gukorana nyine urumva umuyobozi wari tuvuge nk'uwa Rayon Sport urumva nimba bateje induru bwa mbere cyangwa se bavuze ati byagenze gutya na gutya match yakurikiraho nanone tugasubirayo ni ukuvuga babaga bamweretse buri kintu cyose ukuntu cyakozwe kandi byakozwe neza yego murakoze cyane